Twongeye turabasuhuje kandi tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza, nshuti bakunze mudukurikiye. Ndamubona neza cyane imbere yanjye kandi namwe ngira ngo muramubona, umutumirwa wacu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe rero uburyo bwiza bwo gutangamo igituba ku mugore. Ikindi kandi wibuke gukora subscribe, likinga video, comment ni ingenzi kuko video burya iryoha kenshi iyo yenda kurangira. Iyo itangira uba wumva ari ibintu bisanzwe, ariko iryoha neza iyo ugiye kurangira. Ndabona namutindiye rero, uyu munsi agiye kutubwira uko bimeze n'uko gahunda zifashe. Akoze, ijambo ni iryawe. Ya, mwiriwe neza. Yego. Nongeye nagarutse rero, namanutse nimanukiye, noneho mva ibintu ntiwagwaye. Maze iminsi numva rero abagabo bari kundegera ngo abagore b'ino minsi ngo ntabwo bazi kubaha ibintu neza. Ibyo bintu koko nibyo? Niko kuri. Ewe, ubu ubu koko bikunaniza iki? Ibintu byoroshye nka kuriya kweri bikakunanira? Oh, ubundi rero twebwe tuzi yuko abagabo bakunda ibintu kabisa. Ubundi umwemeye iki? Ibyo bintu uba wenda kubikoresha iki? Ese ko ari byo biba byarakuzanye, ubimwiye muti? Yego da. Sha, gusa nyine ntabwo ari byiza kabisa. Abadamu mukwiye kwisubiraho, mukajya muha abagabo banyu amakeya, umva ibintu ubundi bikagenda Mukabitaho. neza. Cya ubundi gusa rero hariho abantu benshi bari kujya bambaza muri ino minsi ati: "Twebwe ntabwo tuzi gutanga ibintu neza," ngo ibi mbese umugabo kumva ati umugabo nta umugore ntagame igituba neza. Ariko njye inama nabagira yo gutanga igituba, igituba ntabwo ugitanga uhubutse. Ni ibintu ubanza kwigaho, ukabanza kubitekerezaho, ukumva ko bikugiyemo, ku buryo ukora ibintu uzi neza, ku buryo ukora ibintu uzi neza mu mutwe wawe, bikaryoha, bikamera neza, kandi n'umugabo wawe akarushaho kwishima. Ukuntu rero ugomba guha umugabo wawe igituba, uba ugomba kwicara ukumva bikurimo, ukamufeelinga neza, mbese ku buryo iyo bigeze kuri iyo ntuza ibintu bigomba kugenda neza. Aha uburyo rero wagitangamo, mva umugabo nimba yakubwiye ati: "Ngewe ndagukeneye neza," uba ugomba kumwegera neza, ukamukarisa, warangiza ukamubwira ati: "Ngewe chéri," umurega muba mugomba no kuganira, ukamubwira ati: "Aha ngewe ndi kumva bitagenda neza," nimba nawe yakubangamiye, nawe ukirinda kumubangamira, hanyuma ukajya umunyongeramo neza. Fresh. Ubundi ukajya mbese nyine ku buryo nawe igeramo ukajya yumva neza neza, Ukayumviramo. kandi n'umugabo nawe akumva ko irimo ifashe nta ribi. Ubundi umva ukabikurikirana ruzungu. Ni ruzungu. Umugabo arinda yaza kumbaza ati: "Umugore wanjye ngewe warananiye, mumara iki aho ngaho mu mago yanyu? Hari akazi muba muri gukora ku buryo yakunanira no guha umugabo igituba?" Bambarize rwose. Ubundi igituba, mva, imboro ni ikintu cyitonderwa. Ni icyayo, Niba cyararemanywe, wayifashe- reka. Mva, ni icyo yaremewe, ni icyo yaremewe. Rero nta mpamvu n'imwe yo kuza ngo ntabwo uzi gutanga igituba. Bikunaniye bite? Ugomba gutanga akinyuma kakamuha neza, akakumva neza. Umva, we yakubwira ati: "Hengeka," ubwo niko ari kubyumva. Yakubwira ati: "Munyongere," ubwo niko ari kubyumva. Umugabo, umva, urukundo rukazamuka, ni naho urukundo ruzamukira. Hari abantu benshi baba mu mujyi batubwira ngo rego, uzi ko ari umumama wigeze kumbwira ati: "Sema," ati: "Umugabo wanjye ngo ngewe ngo nkoresha ibi n'ibi," ni uko yumva ari byo bimuryohera. Ugomba kunezeza umugabo, ntabwo aba yaratanze inkwano ze z'ubusa ngo uze wicara umuntu utazi no kumuha igituba. Umunsi umwe se abandi baje kumuha igituba, warangiza bakamutwara, Bakamutwara. uzasigara uri kuvuga ati: Ye baba, byagenze bite?" Umva, hari abakobwa baba bazi kubanyongera neza, bakabaha keya, bakayitamira. None nawe urihora mu mandazi ngo ntabwo uzi gutanga igituba, byakunaniye. Byaramunaniye. Ubu wabona no kwihengeka byibura ngo agukora n'ak'inyuma, wumva uburyohe, nawe yumva ubundi, ariko Yego da. wubaka urugo. Bambarize. Ibyo bintu sinzongere kubyumva mwa bantu mwe, mwa badamu mwe, sinzongere kubyumva. Mujye muha abagabo banyu amakeya, Babiteho. igituba cyumve neza, acyumve neza. Bakinyongere. Kuko nawe burya ugeze mu rugo nturongorwe, burya wataha nicyo kiba cyaragukuye mu rugo. Urumva, mujye munyongera abagabo banyu, muzimanukemo. Erega n'umugabo ashobora kugutegeka ati: "Njya hejuru," ukajya uyimanukiramo gake gake, ukajya yumva ruzungu nyine. Nawe erega uba uri kuryoherwa, ntabwo ari umugabo uri kuryoherwa Ntabwo ari we gusa. wenyine. Sha, ni ukuri kw'Imana, ibyo bintu ntibizongere. Hariho n'abagore ariko ngo batazi no gutaka. Ego koko, ubwo se uwo mugore ameze gute? Yego, ugasanga bameze. Kurongora umeze nk'igiti, ukavuga ngo ari kurongora umugore. Ubundi uba ugomba kuyivugira, ukajya umva ati, ukajya umubwira ati: "Manuka, zamura, tambika." Ubundi umugabo nawe akabyumva neza, ati wenda ukamubwira ati: "Geza aho, ongera, gira gutya gutya." Ubwo se wowe waceceka yaba uri kurongora intumbi? Oya, ntimuzongere, sinzongere kumva ibiganiro nk'ibyo ngibyo ngo njyewe, ngo umugore wanjye ngo byagenze gutya na gutya. Yego, ibyo bintu, icyo kiganiro sinzongere kucyumva kabisa. Ni ukuri. Umva, ni wowe nimba uri umugore, ujya ubikora neza. Ese ubu wananirwa no kwinyeganyeza? Ujya uyivugira ukayumva neza. Erega iyo unayivugiye urayumva neza, ukumva ko iri no kujyamo neza, ukayumva. Kandi mujye mugabanya amagambo nk'ayo ngayo. Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Ntabwo ari sawa, ari ni ukuri. byiza pe. Ni ukuri kw'Imana, mujye mugerageza kubaha abagabo banyu igituma neza, bizatuma mwubaka neza, ingo zikomere. Erega umugabo wawe ntabwo waba umuha keya nk'uko abishaka, narangiza guca inyuma ngo ajye ahandi. Ntabwo bishoboka. Ese ubu ni gute waba wanyongeye umugabo, ukirekura uko bikwiriye, nimba agusabye ko inyuma ukakamuhereza, yaba ajya ahandi kumara iki? Yaba ajyayo kumara iki se nyine? Ntabwo yakwirirwa ajya ahandi kabisa. Mugerageze n'utazi kunyonga. Abimenye. Hano muri kudukurikirana umunsi ku wundi. Iyo uri kunyonga ntabwo ari ibintu bisaba imbaraga, ni ukuntu ibintu wijyanamo gake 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 nyine, ugenda wikatakatamo gake gake. Erega nawe uba uri kuyumva, ntabwo ari umugabo uri kwishima. Mujye mugabanya furi n'izo ngizo Ngo rwose. hariho abagore ngo Mwihangane. ngo batumva uburyohe bwabyo, ariko Ariko wananirwa gute kumva uburyohe? Ubu wanyongeye umugabo, uwo mugabo muri kuganira, uri kuyivugira, nawe ukananirwa kumva uburyohe. Ubwo rero mwige gutanga ibituba neza. Ni ukuri, mwige kubitanga, mwirekure abagabo banyu babone n'ayo mavangingo. Ni ukuri kw'Imana, ni ukuri, mugerageze kandi Ko hariho mugerageze. abagore batanyaraze. Yego, ku Mana yanjye, abagore batanyara si bo baracyabaho muri iki gihugu? Yego, ko nibo beze ahubwo, nta Yego, makuru Mana ufite. Yerusalemu, ibyo bintu ntabwo ari byo. Umugore ananijwe n'iki kunyara? Ubu nimba wateguye umugabo, uba ugomba nyine ni uko mutajya mwirekura, mutajya mwishima, muhora murakaye mu ngo zanyu, muhorana imishiha ngo umugabo wanjye ngo yahahiye runaka, yagize gutya, uhorana umushiha kubera nicyo gituma mutajya mwirekura. Ubundi mujye mugerageza, ni ukuri kw'Imana, muha abagabo banyu neza, umwirekurira, wumve ko umuntu muri kumwe mumenye, umenye ngo ni umuntu mukundanye, mubanye, wisanzeho buri minsi yose, mubisanzureho. Ayo mavangingo, ayo mazi ntabwo yabura kabisa, ni ukuri kw'Imana, mujye Ubwo mugerageza. bivuze ngo abagore batagira amavangingo no kuba batirekuye. Ntabwo nyine, ni ba bandi bahorana za stress. Ubundi iyo ugiye muri cya gikorwa, stress uba ugomba kuzirambika hasi. Wamara kuzirambika hasi, ukabona icyo uri gukora ugihaye agaciro, ntabwo kunyara byabura. Yego, ni ukuvuga ngo rero ku musozi w'iki kiganiro, n'izihe nama wabagira abagore batazi gutanga igituba neza, batazi kukinyonga, batazi kugitanyura ngo umugabo yinjiremo neza fresh? Abo bagore, abo bakobwa, n'izihe nama ubagiriye? Inama nabagira ni uko rwose bazajya bihangana, bagase nimba umugabo aje mugasabana neza, bikakujyamo neza, nawe ukumva ko bikurimo, ku buryo nyine umuha neza nta stress, ukamubwira ati: "Rwose igerereyo, nta kibazo." Erega iyo umugabo yatinyutse kuvuga ati: "Njyewe ndambitse amafaranga," akakubwira ati: "Madamu wanjye, genda umbikira n'amafaranga hanze, genda umbikire," aba akubwiye ati: "Ikoreremo nawe." Rero niyo mpamvu ugomba kumuha neza, ukavuga ati: "Itorera uko ubyumva ubishaka," ariko ubigenza ukajya nawe unyunga nk'umuntu nyine uzi ubwenge, mu kinyabupfura, yakubaye ak'inyuma nyine ukakamuha neza. Ubundi nta satani nyine, nawe ibyishimo uri kubishaka, ubundi ibintu bikagenda neza. Inama nabajya, sinzongere kumva ibyo biganiro muvuga ngo ibintu ntabwo bigenda neza. Bibuzwa n'iki kugenda neza ariko? Yego da. Mujya mufata abagabo banyu neza, cyangwa njyewe niba barenge nzase mwitwarire muri Si nk'ibyo mu byose mandazi. ari aho arasamye. Ego, nk'ubu Usibye nawe, hari n'abandi baba barababaye, babatwara bari hafi yabo. Hari abakobwa bari hanze aha batazi n'igitsina gabo uko bimera, baba bari aho nyine bategereje. Nimubafata nabi rero, baraje babijyanire. Kandi nibamujyana, uzamenye ngo byarangiye rwose. Umugabo wagiye Ntasahire. hanze aba yagiye, si. Keretse hari nk'aba badamu njya numva ngo bajya ngo mu bapfumu, ngo abagabo wanjye yagiye, ngo namuziritse, nagize gute. Ariko umugabo yagiye aba yagiye. None ko ibyishimo aba ari gushaka ahandi, wowe uba utari kubimuha? Ese bundi kuki mudaha abana ibyishimo, mudaha abagabo banyu ibyishimo, ko muba mwariye, mwagize gute? Ibintu byose Mujya babibakoreye. kwishyiramo ibintu bya stress, mwibuka ibyarangiye kubera iki? Ese ni gute umugabo akubwira ngo makeya, ukajya kwibuka ibyarangiye? Ibyarangiye kuba byarangiye. Si nk'ibyo byose. Nimusenya, tuzagira umuntu umva Uvuga ngo bazabatwara abagabo, bazabajyana. Nimubafata nabi, abandi bazabafata neza. Inama nabagira ni uko mugomba kurambika hasi ibyarangiye, biba byarangiye. Niyo yagukubita urushyi, reka mugera mu buriri, wumva ubundi mukadangira gusa wowe ku bintu mva ubundi urukundo nta nubwo umenya ahantu ruvuye, ukanirengagiza, ariko ubundi ugakora imiti, ubundi ibintu bikagenda neza mu buriri kandi urugo rukubakika. Cyane rwose. Ushobora Ibyo ni kugenda ukuri. ukicara mu rugo, ukajya uvuga ati: "Ngewe narabyaye," ngo nagize ubuhe ibyo, mukangisha abana banyu, udaha umugabo kawe nta soni. Mujye mubaha keya. Ibituba n'ubundi ni ibyabo. Ntabwo Ubundi ari iyo wavuye ibyabo. iwanyu, uba wiyemeje ko kitari icyawe, ari icy'umugabo wawe, agomba gukora uko ashaka. Ok, urakoze cyane rero. Imana ikomeze iguhe umugisha, ndetse n'abadukurikiye Imana ibaduhera umugisha. Niba wakunze iyi video, wilayikinge, comment nziza kuri uyu muntu ubahaye inyigisho nziza cyane, maze ubutaha azagaruke abashimishe. Bye bye. Bye bye, ndabakunda cyane. Yego.